Yes, kambashimire kuba mufunguye kino kiganiro ndetse rwose mbibutse gukanda subscribe ku batarayikanda cimira nabayikanze ariko mbibutsa kandi no gukora share kugira ngo kino kiganiro kigere kure kigere ku bantu benshi n'ibintu abantu bose bagomba kumva. Uyu munsi rero ndagira ngo tugaruke ku bintu birimo birabera hagati ya ISRAEL hamwe na Palestine ngira ngo abantu muri bo muragenda mujya kuvuga ngo nyambaga mwarabibonye ntago ari ibintu bibaye aka kanya hashize iminsi. Ndagira ngo rero tubigarukeho kuko hari igihe waba ubireba ukabwirwa ngo bimeze gutya cyangwa se ukaba hari n'icyo biza ariko utabizi neza. Ndagira ngo rero uyu munsi tubigarukeho babwire ikintu kiri kubitera hanini ndetse n'impamvu ibyo muri kubona nyine rwose birimo biraba kuko hari amakuru menshi arimo aragenda bica ku mbuga nkoranyambaga aho barimo baragenda bashyiraho ibihuha babeshya. Uyu munsi rero naje JOYBE ubundi babwire ukuntu ibintu birimo biragenda baha amakuru ya nyayo ayo y'ibihuha muyareke. Reka nze twitangire rwose ikiganiro cyacu. Mu gutangira ikiganiro cyacu rero ndagira ngo turebe ese tufe imuzi iyi impamvu rwose ituma byose birimo biraba hagati ya ISRAEL hamwe na Palestine. Ubundi iki bihugu ko ari bibiri, Palestine hamwe na ISRAEL ni ibihugu bibiri byamye biri mu ntambara kuva kera, kuva zamani. Itewe n'iki rero icyo tugiye kureba. Ubundi iki gihugu cya ISRAEL abantu mwagiye muri aba mateka muzi ukuntu aba ISRAEL bagiye bakorerwa intuza ubukoloni bwinshi cyane ndetse n'abantu benshi batandukanye murabizi nyine yuko abisiraheli ari bo bantu ngo bantu b'Imana nibo bantu Imana yari isezeranye igihugu cyabo ngo Kanani. Kera ubwo ndimo ndavuga mu myaka nk'ibihumbi nka bine uhereye ubu ngubu usubira inyuma. ISRAEL rero nibwo yaje guhabwa aba ISRAEL nyine yagomba kwitwa ISRAEL kuko yahawe na ISRAEL mubizi se k'abanyarwanda bo mu gihugu cy'u Rwanda. Bura rero ISRAEL nuko byagenze ariko usibye yuko nyuma yaho bitewe no gukoronizwa cyane haje kugeraho bagiye bakoronizwa nyine n'ibihugu byinshi ubwo ari nabwo Palestine yagiye iza. Palestine yajemo nayo igafata ikabakaba ari nabwo yaje gukoroniza igakoroniza igihe kirekire noneho bitewe n'ukuntu igihe cyari gishize ari kinini ikagira ikavuga iti bundi ni gute dukoroneza igihugu n'ubundi igihugu cyacu ntago ari kinini ubundi wakuraho rino zina ngo ISRAEL tugashyiraho Palestine hose akitwa Palestine amakoroni yacu ni iki n'iki. Ubundi ubwo izina rya ISRAEL rivanwaho gutyo hitwa Palestine hose bahayobera hitwa Palestine ari igihugu kimwe. Nuko abisiraheli rero murabaza ukuntu ni iki n'iki ariko ubundi muzi byinshi ku bayisiraheli niba mutabizi mwandike muri comment mumbwire uti JOYBE dutemo dukore ikiganiro tuvugira ku bayisiraheli n'iki n'iki nzayibikora. Ikibazo cyanyu ni kimwe ariko mutajya mujya muri comment ngo mwandike. Ubwo nyine abisiraheli bare ibyo ngibyo baravuga ati rero twebwe ubwoko bw'Imana murabaza abisiraheli kuko uyibona n'iki n'iki ntago twazimira gutya. Bafashe umwanzuro bava mu gihugu baragenda bajya hanze bajya kuba ba diaspora nubwo hanze bitigeze bibagwa neza kuko abisiraheli ahantu hose bagira gundi ntago babanaga n'abantu neza kuko bari abantu bafunze mu mutwe kandi ikindi bazwiho ubwenge bwinshi cyane mu bucuruzi bagiraga ahantu amasoko bahita bayigarurira ugasanga nk'abenegihugu ntago rwose bakibona amasoko yabaye ay'abisiraheli gusa. Kubw'izo mpamvu rero abantu ntibabiyumvemo ugasanga bagiye bakora ubwicanyi bwa hato na hato bikagenda gutyo. Noneho hashize igihe muzi yuko intambara y'isi yituyemo ya mbere itewe na Hitler ndetse muzi ikuntu ibyo Hitler yabakoreye yuko yabakoreye genocide mwarabyumvishe abayisiraheli barapfuye benshi cyane nuza Hitler ari ubica yarabishe genocide yarabakoreye nawe murabizi niba mubishaka muzambwire tubigarukeho cyane mujye muri comment muvuge murabizi ibyo ngibyo byarabaye. Ariko nyuma y'igihe intambara y'isi yararangiye Amerika iragafata ifata isi nk'uko mubizi ubundi iravuga iti ariko bano bantu impamvu bateseka cyane kuko abisiraheli ubundi bari baratesetse
bikomeye cyane. Iravuga iti ariko aba bantu mpamvu bateseka cyane nuko batagira n'igihugu. Wabashaka igihugu cyabo babamo ni iki nk'Abisiraheli? Bamwe bakaba babahantu bakagira igihugu cyabo. Bo, byo barabitekereza mu gutekereza bishya no mu bikorwa, ariko baravuga ati twagira tugomba gushaka cya gihugu cyabo n'ubundi cy'aba Isiraheli cya kindi cyabo ngo barazwe n'abasekuru. Ariko mu kuvuga ibyo byose, Isiraheli ntago yari ikiro kuko yari yarahindutse Palestine yose, yarabaye igihugu kimwe Palestine. Ubwo rero bagombaga kugabanyamo kabiri Palestine, bakavuga bati ahangaha hagiye kuba ah'Abisiraheli, ahangaha aha Palestine. Nuko byagenze, ariko abanyepalestine ntago babyumvise neza. Ibaze nawe nko kuba waravukiye ahantu, waravukiye uziko ari iwanyu, kuko nyine hari abantu babaga baravukiye bakaba basaziye, bakaza bababwira uti rero hano muri ntago ari iwanyu, n'icyo ari abantu barazwe n'ababyeyi. Ibyo bintu nawe urabyumva byakubabaza. Abapalestine rero ntago babyishimiye igihe bagabanyagamo igihugu cyabo kabiri, bavuga bati abayisiraheli babe hano muturane sha, noneho mwebwe mujye hano. Nyuma ibyo byarabaye abapalestine barabyemera, ariko usibye yuko n'abarabu bari baturanye nabo ntago babyumvaga, kuko ntago bumvaga ukuntu umwisiraheli aje kuba hagati, umuyahudi aba hagati yabo, ntago babyumvaga kugezana n'isiraheli, ntago barabanye, ni nkuru urimo hagati y'amenyo. Abisiraheli nuko babayeho. Nuko rero ibyo byaraba biraba, abapalestine abisiraheli babana n'abapalestine, ariko nyuma yaho abisiraheli murabazi ukuntu nta banyabwenge cyane, baje kuyobora igihugu cyabo bagiteza imbere, mu kugiteza imbere baza no kujya bakabanuza Palestine, bakajya bayikubita bayirwanya bayikubita ikigira hirya, kugeza aho rwose kimwe 70% byaje kuba ibya Isiraheli. N'abaturage ba Palestine nyine bakazagenda nabo bagenda bajya kuba impunzi, gutyo birabarakaza rero cyane, bakazajya banabatera bakabatera hakaba indwano za hatari. Mwagiye muzumva ari n'amafilimi agiye abikinwaho, ibyo bikaba gutyo. Ubwo idarapo rya Isiraheli nyine riza kumanikwa, biremezwa igihugu kiragaragara kiraboneka, ubu Isiraheli murayizi ukuntu ari igihugu cy'igihanganye ku inosi. Ariko noneho nyuma y'ibyo Palestine yoyo byasaga nk'aho birangiranye, kuko kugeza n'isaha ubundi Palestine ibaho nk'aho atari igihugu, ntabwo kiremezwa mu ruhando mpuzamahanga. Reka ubungubu igihugu kizwi ni Israel, Palestine nyine biraho, ariko hari n'abazwi ari igihugu ariko ntabwo kiremezwa mu ruhando mpuzamahanga. Ubwo bigenda gutyo, abanyepalestine babaho uko n'abayisiraheli babaho uko, ariko bafitanye inzika nta batacana uwaka. Kuri ino nshuro rero ari nabyo nshaka ko twibandaho cyane. Hashize iminsi ine, ubwo abapalestine ni iminsi ine cyane itanu gutyo, turaza kubireba neza. Palestine yagize gutya yohereza ibisasu mu gihugu cya Israel, ibyoheza ibihugu rwose, ibisasu byinshi cyane mu gihugu cya Israel. Ariko bamwe nta nubwo babyizeraga ko byari bisasu mu gihe byazaga, kuko ubundi igihugu nka Israeli gifite ubwirinzi buhambaye bwo mu kirere, ntabwo kugitera unyuze mu kirere ari ibintu byoroshye. Bafite ama interceptor menshi cyane akurira ibisasu bikaza rwose bikayerekezaho mu kintu cyo kugira ngo bigende byangize. Ubwo rero abantu bari bari mu gihugu bavuga ati igihugu nka Israeli ntabwo cyaterwa byoroshye gutyo, bakajya ahubwo bafata amatelefoni bagakamera bimeze nk'aho ari ama fireworks. Ariko nyuma y'akanya baza gusohokerwa yuko atari ama fireworks ahubwo ari ibisasu. Ibyo biraba igihugu, noneho mu gihe abasirikare b'igihugu bari barangamiye kuri ibyo bisasu, abandi basirikare ba Hamas binjira mu gihugu gutyo, mupaka barawigarura, binjira barasa umuturage, barasa umusirikare, umuntu wese uri aho hafi bamurasa, ndetse bashimutana bamwe. Ubwo bigenda gutyo, ibyo birarangira barashimuta bamwe, ariko mu gushimuta barabatahaje, ariko kugira ngo wumve urwango ibihugu biba bifitanye, ibihugu bigirana urwango ku buryo n'abaturage nabo bagirana urwango. Abo bantu bashimuse bageze mu gihugu, abaturage ba Palestine babakirije inkoni, amabuye, ibiki, byari bikomeye cyane. Ubwo ibyo biraba, ariko nyuma y'uko biba, umuyobozi wa Israel ajya kuri televiziyo aravuga ati bisa nk'aho Hamas yadutangijeho intambara ya danje, ariko ino ntambara tuzayitsinda kuko birazwi, tuzayitsinda tu
inama perezida wa inamagambo perezida wa Israel yivugiye ubwe ndetse suku yavuga gusa kuko yashyira mu bikorwa yashyira indegeje mu kirere zigende zirase Hamas baragenda barasa ibitaro byose n'iki kuko umuntu ngo no mutwe wa Hamas byari bizwi yuko ngo uhisha mu bitaro kubera ngo baba bavuga yuko harimo abana baki ngo ntago rero igihugu nka Israel cyakora ibintu byo kurasayo bazi ko hari filimu abantu benshi ndembe abana bavuka biki kwino cyo rero bitewe n'ibintu bari bakoreye Israel bari bayi babaje cyane ku buryo ntago bigeze babitekezaho kabiri bahise barekura ibisasi indege bakira mu kirere ahantu hose batekezo yuko uno mutwe wa Hamas waba wihishe barawurasa koko barawurasa ariko ari nta mpamvu nyine mwabonye amafoto nako murimo muragenda mubona amavideo n'iki ejo rero Israel ubwo yari igiye gutera Palestine Hamas yahuye n'ibintu bikomeye cyane kuko abundi bano basirikare ba Palestine bashimusa abaturage ba Israel ubwo rero ejo bagiye gutera Hamas barababwiye ati mukatutera mukaturasa abaturage banyu nabo baraza kuyipfiramo Israel rero ihura n'ibazo gutyo ubwo yari igiye gutera Palestine yahuye n'icyo kibazo yibwira abasirikare bayo ati mwemuhagaze tutabatera ugasanga n'abaturage bacu babipfiriyemo ya ubwo rero reka nsoreze ikiganiro cyanjye hano ibindi turaza kugira tubireba mbibutse gukanda subscribe niba mutarayikanda kandi mukore na share ibintu ntimukikubira amakuru ariko uzajye mureka n'abandi bayamenye ya ndabakunda cyane ciao.